Yes, tuhaye ikaze mwese abadukunda n'abadukurikira aho muherereye, twizere ko mumeze neza cyane. Ahangaha turi ku rukiko rw'ibanze rwa Gasabo ruherereye aho abantu benshi cyane bita Kibagabaga. Nta kindi cyatuzanye, twaje mu rubanza cyase twitabiriye urubanza ubushinjacyaha buregamo abagabo babiri, uwitwa Nibishaka Theogene umuhanuzi muramuzi cyane ahangaha ku mbuga nkoranyambaga, n'uwitwa Uwimanimpaye Fredina. Mu bihe bishize murabyibuka ko twari ahangaha n'ubundi turi mu rubanza rwa Nibishaka Theogene, aho yari akurikiranyweho n'ubundi icyaha gisa n'icyo uyu munsi akurikiranyweho. Ni ibintu ukibyumva yumva ko ari ibintu bitangaje cyane, kuko urubanza rushize rwabaye cyangwa se rwaburanishijwe adahari, kuko yari afunzwe yaratawe muri yombi n'ubundi ku kindi cyaha akurikiranyweho. Nubwo reka tubanze tubibutse mu bihe bishize yakatiwe igifungo cy'umwaka usubitse, kuko n'ubundi yagiye kuburanishwa n'ubundi basanga yatawe muri yombi na RIB, ntibyakunda ko aza kuburana, bamukatira igifungo cy'umwaka usubitse. Uyu munsi rero yaraje kuburana kuri icyo cyaha kindi afungiwe cyangwa se yarari muri RIB akurikiranyweho. Nibyo tugiye kubabwira. Uyu Nibishaka Theogene akurikiranyweho ndetse akurikiranyweho icyaha cyo gutangaza amakuru y'ibihuha, ndetse n'uyu Uwimanimpaye Fredina nabo agakurikiranywaho ubufatanyacyaha ku cyaha cyo gutangaza amakuru y'ibihuha. Uko icyaha cyakozwe, Nibishaka Theogene yakoze ikiganiro kuri YouTube channel yiwe yitwa Iriba ry'Abera TV, nizere ko sound zirimo cameraman. Yakoze ikiganiro kuri YouTube channel ye yitwa Iriba ry'Abera TV, atangaza ibintu tugiye kubabwira. Yavuze ko papa mushya ugiye cyangwa se papa utaratorwa, ati papa ugiye gutorwa niwe uzarangiza imperuka y'isi. Avuga ko kandi itorero rya ADEPR rizongera kuba rizima igihe cyose, cyangwa se igihe abanyarwanda bose bazaba baratahutse baravuye, cyangwa se impunzi zose z'abanyarwanda ziba hanze ngo zizaba zaratahutse. Mu bindi yavuze ko hari umunyamakuru ukomeye muri RBA ugiye kwitaba Imana cyangwa se ugiye gupfa. Ubwo ni rya yerekwa ry'ikiganiro yatambukije, yavuze ko ngo yabonye ikiriyo Moscovia ayoboye ikiriyo muri RBA. Ni byinshi cyane yagiye atangaza byagarutsweho mu rukiko. Uyu Uwimpaye cyangwa se Uwimanimpaye Fredina we icyo akurikiranyweho ni ubufatanyacyaha kuri iki cyaha cyo gutangaza amakuru y'ibihuha. Uyu Nibishaka Theogene ni byinshi cyane yavuze by'ibihuha abishyira ku muyoboro wa YouTube, ndetse uyu Uwimanimpaye Fredina niwe wamubazaga cyangwa se niwe wamuhostingaga. Nyuma yo kurenzaho kumuhostinga, afata iki kiganiro nawe agishyira kuri channel ya YouTube yitwa Zaburi Yacu. Ubushinjacyaha ni ibyo ngibyo bubakurikiranyweho, bubasabira igifungo cy'imyaka 5 ndetse n'izahabu ya miliyoni, cyangwa se izahabu ya miliyoni 5. Ndetse ubushinjacyaha busaba ikindi kintu gikomeye cy'uko telefone bose bafatanywe bazinyagwa, kubera ko arizo zifashishijwe mu buryo bwo gukora icyaha. Abaregwa uko ari babiri bose bemera ibyaha bakurikiranyweho bakanabisabira imbabazi. Nibishaka Theogene yemera icyaha agasaba imbabazi, akavuga ko ibyabaye byose yabyisanzemo. Aravuga uti njyewe ibintu byose navuze ngira iyerekwa cyangwa se ngira inzozi, namara kugira iyerekwa nkaritambutsa. Ati sinzi, arenzaho ikindi kintu avuga ati ubuhanuzi cyangwa se iyerekwa mba nagize byemerwa ari uko ryasohoye. Mu gihe cyose ritarasohora mu mategeko cyangwa se mu buryo ubutabera bubibona, bifatwa nk'amakuru y'ibihuha. Ati sinzi igihe ubu buhanuzi nahanuye igihe buzasohora, nibusohora sinzi icyo butabera buzakora. Ati ariko sindi hano mu kurwanya, ariko ndasaba imbabazi ku byaha nakoze. Ubushinjacyaha bwibukije urukiko ko uyu Nibishaka Theogene nubwo ari kuburanwa iki cyaha atari ku nshuro ya mbere, kuko ari insubiracyaha, kuko yakatiwe igifungo cy'umwaka usubitse mu gihe cy'umwaka umwe, ndetse uyu munsi ari kuburana nubwo bagisubitse mu mwaka umwe
iki gifungo yakatiwe ntikiramara ukwezi, kuko bamukatiye mu cyumweru gishize, ntikiramara ukwezi. Ati ni ikimenyetso kigaragaza ko uyu Nibishaka Theogene ibyaha nk'ibi ngibi yabihinduye akamenyero, bikaba ari ngombwa yuko ahanwa, afungwa. Kuri iki ngiki Nibishaka Theogene yavuze ko yego koko yarahanwe, yemera ko yahanwe, yafunzwe. Ati sinzi uko byagenze ngo nongere nisange mu cyaha nk'iki ngiki. Ati numvaga narakosowe bihagije, numvaga narahanwe bihagije, ariko naje natunguwe no kuza kwisanga mu cyaha nk'iki ngiki ku nshuro ya kabiri. Atariko ndatakambira urukiko yuko nimungirira imbabazi nkahabwa cyangwa se ibihano ubushinjacyaha bunsabira nkabisubikirwa, ntazongera na gato kugaruka ku mbuga nkoranyambaga nkagira ibyo ntangaza cyangwa se nongera kugaruka ku mbuga nkoranyambaga. Ubushinjacyaha bwahise bugira icyo buvuga kuri iki ngiki, buti ni ikihe kimenyetso wagaragaza kigaragaza ko utazongera kugaruka ku mbuga nkoranyambaga uvuga, kuko na mbere n'ubundi warahanwe ariko n'uyu munsi wongeye gukora icyaha. Hari ikintu bavuze cyangwa se abaregwa bavuze ko igihe bari muri RIB bahuye n'umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB Dr Murangira B Thierry, abasaba ko amacano yabo bombi yasibwa. Uyu munsi ubu tuvugana channel ya Nibishaka Theogene iriba ry'abera yamaze kuba terminated, yakuwe ku rubuga rwa YouTube. Ntago ndamaking sure ko niyo Ferdinand Zaburi yacu yavuye ku rubuga rwa YouTube. Iyo nzi neza yavuyeho ni yuyu Nibishaka Theogene. Yavuze ko channel zakuweho kuko babisabwe n'umuvugizi wa RIB, bakemera kugira ngo zikurweho, kugira ngo batazongera kugaruka ku mbuga nkoranyambaga bakisanga bakoze ibyaha nk'ibi ngibi. Abitanga nk'ikimenyetso, aravuga ati maritsa amaboko, ati niba naremeye ko channel yanjye isibwa ntaruhanyije kugira ngo ntazagaruka ku mbuga nkoranyambaga, kuko ngo umuvugizi wa RIB yababwiye ko muri channel zimara gusibwa bari bubarekure bagataha. Ati ni ikimenyetso simusiga cyuko ntazongera gusubira ku mbuga nkoranyambaga. Icyo gufata telefone zabo bakazinyagwa, uyu Nibishaka Theogene ntago akemeranywaho n'ubushinjacyaha, kuko avuga ko telefone zabo zitigeze zikora ibyaha, kuko ibyaha nibo babikoze. Ubushinjacyaha bukavuga ko nubwo ibyaha byakozwe ariko hifashishijwe telefone, kuko na video yavugiwemo ayo makuru ibihuha zasanzwe muri telefone zabo. Nibishaka ati twakoresheje kamera turayitira, gusa telefone tuzikoresha mu buryo bwo kweditinga cyangwa se no mu buryo bwo gushyira ikiganiro kuri YouTube. Ati bityo rero telefone sizo zakoze ibyaha, mwazishyikiriza imiryango yacu uko twe twakoze ibyaha turahari. Ubushinjacyaha rero ntibo byumve kimwe n'aba, bati izi telefone zabaye umuyoboro kugira ngo ibi byaha bikorwe, ndetse n'izi video, aya mavideo mwakoze ajye kuri YouTube, telefone zanyu zabigizemo uruhari. Basabiwe igifungo buri wese umwe igifungo cy'imyaka 5 cyangwa se igihano cy'igifungo cy'imyaka 5. Icyo Nibishaka Theogene avuga ku gifungo yasabiwe, atakambira urukiko yihanukiriye cyane, amanitse ibiganza bibiri. Ati ndasaba imbabazi abanyarwanda bose, ndasaba imbabazi abanyarwanda bumvise biriya biganiro. Ati bwana mucamanza nkugiriyeho umugisha, nahabwa ibihano bisubitse, sinzongera na gato kugaruka ku rubuga rwa YouTube, kuko na channel nakoreshaga yamaze gusibwa kuri iyi YouTube. Ati ndasaba imbabazi. Ati bityo ibihano ubushinjacyaha bwansabiye byasubikwa, byamara gusubikwa nkabasha kwita ku muryango nk'uko ubuzima bugakomeza. Gusa hagati ahangaha uyu Ferdinand bigaragara neza ko asa nk'utemeranya na Nibishaka, kuko yasabye ijambo, aravuga ati Nibishaka nasabe imbabazi ku giti cye, ntansabira imbabazi yere gukoresha ijambo ngo turasaba imbabazi. Nakoresheje nasaba imbabazi ze, nanjye ibyanjye abindekere. Uyu Ferdinand mu rubanza byasaga nkaho ashaka kwivuguruzanya kugira ngo ibintu
abihirikire kuri Nibishaka Theogene kuko ari we wavuze amagambo kandi ibiganiro byagiye kuri channel ye. Ariko n'uyu Fredin impamvu ari imbere y'ubutabera nuko muri icyo kiganiro yarahostingaga kandi nyuma yo guhostinga yaje kugishyira kuri channel yiwe, nubwo nawe yavuze ko yagikuyeho igihe gitoya cyane ariko yagikuyeho. Niyo mpamvu nawe atigeze ahakana icyaha akagumya kugisabira imbabazi. Umushinjacyaha yamubajije niba nta kindi kintu yongeraho kwa ko yashatse gusa nk'uyivuguruza amubwira ati ibyo wabivuze, niba ari imbabazi usaba wazisabye. Bati nuko nguko. Channel z'aba bantu bombi bavuze ko baganiye n'umuvugizi wari zigasibwa kugira ngo batazongera kugaruka kuri izi mbuga za YouTube. Bati ni utugirirwa amahirwe tugahabwa imbabazi mukabihano byacu mwabisubika, ntabwo tuzongera kugaruka ku rubuga rwa YouTube ku gukoresha YouTube. Kati umucamanza perezida w'inteko iburanisha yapfundikiye urubanza atangaza ko urubanza ruzasomwa ku itariki 5 zo kuri kwezi tugiye gutangira ku isaha y'isa 8 nibwo umucamanza azaca urubanza cyangwa se agatanga imyanzuro y'urubanza. Tubibutse ko aba bombi nubwo baburanye ariko baburanye bihagarariye, nta munyamategeko bari bafite, uretse ko mbere gato y'uko urubanza rutangira bavuze ati dufite umunyamategeko ntarahagera, bakavuga ati mwe mwicaye mu mutegereze. Nyuma yo gutegereza umunyamategeko bakashaka nimero bakamuvugisha, bumvisha ko ataragira aha ngaha, bahitamo gufata icyemezo cyo kwiburanira ubwabo. Ubwo ni ibyo ngibyo, naho ku itariki 5 cyangwa se naho kuri 5 ku itariki 5 ku isaha y'isa 8 tumenye imyanzuro ubushinjacyaha cyangwa se urukiko ruzagena, niba bazahabwa imbabazi bagahabwa igihano gisobetse cyangwa se niba bizagenda ukundi. Ubushishozi reka tubihari ubushishozi bw'ubutabera uko buzabibona nuko nguko. Urubanza rwari rwabereye mu rukiko rw'ibanze rwa Gasabo, kandi tubibutse ko uyu munsi aribwo urukiko rw'ibanze rwa Nyamata muri aya masaha nanone hari kubera urubanza rw'uwitwa Nzabahayo Silas, muzi cyane nk'umuhanzi uririmba ibya Yesu no ku murongo. Naho turibuze ko tugiye kugerageza tumenye ibyaho, turibuze kuba updatinga. Turabakunda cyane, mukore subscribe kugira tujye tubana umunsi ku munsi mu biganiro ndetse n'amakuru tugenda tubagezaho 5 kuri 5. Ciao ciao.